Ibihe byiza kuri mwese bakurikiye televiziyo y'u Rwanda. Uyu ni umwanya w'amakuru ku buryo burambuye. Amakuru twabateguriye aribanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Umuryango uharanira inyungu z'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi Ibuka uramagana ibikorwa bya kinyamaswa bikomeje kwibasira abarokotse Jenoside, aho mu mezi asaga atatu gusa hamaze kwicwa abagera kuri batanu hirya no hino mu gihugu. Ikigo cy'ubuzima RBC cyagaragaje ko umubare w'abarwayi ba malaria wikubye inshuro ebyiri ugereranyije n'ukwezi kwa cyenda ku mwaka ushize. Kuri ubu abarwayi ba malaria barabarirwa mu 86,000. Tubahaye ikaze muri aya makuru, muri kumwe na Leonce Kanzayire, ndafatanya na Fidel Irizabimbuto. Umuryango uharanira inyungu z'abarokotse Jenoside Ibuka uramagana ibikorwa bya kinyamaswa bikomeje kwibasira abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, aho muri aya mezi asaga atatu hamaze kwicwa abagera kuri batanu mu bice bitandukanye by'igihugu, bityo hatagize igikorwa ngo ibi byaba ari bimwe mu byonyi bya gahunda y'ubumwe n'ubudaheranwa Leta y'u Rwanda ikomeje gushyiramo imbaraga. Ibindi kuri inkuru tubyazwaho na Calixte Kaberuka. Ibikorwa nk'ibi rero by'ubugome bwo kwibasira urupfu rwa Paulina Nduwamungu, umukecuru warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu murenge wa Rukumberi mu karere ka Ngoma, rwamenyekanye kuri uyu wa gatanu nk'uko byemezwa na Omar Bisiruka, perezida wa Ibuka muri aka karere. Bakamwica urupfu rw'agashinyaguro, bakamuca umutwe igihimba, bakakijugunya mu kimoteri cyari inyuma mu gikari. Aho rero abantu bakomeje gushakisha bibaza aho umuntu yagiye, hanyuma bikaza kumenyekana ko yishwe ku bukeye bwaho kwa gatanu nyine masaa tanu. Hasanzwe rero nyine muri icyo kimoteri hasangwamo igihimba cyonyine, ariko umutwe utariho, umutwe bigaragara ko bawuciye bakawutwara, n'ubu ngubu tukaba tutarawubona. Abaye wa gatanu wishwe bikamenyekana mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi nyuma y'abandi bane bishwe mu mezi atatu ashize, nk'uko Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr Bizimana Jean Damascene yabigarutse mu ihuriro rya 17 ry'abanyamuryango ba Unity Club Intwara Rumuri. Muri aya mezi atatu ashize turagenda tubona ingero zahongeye kuba ubwicanyi bwibasira abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, kandi bamwe mu babikora ugasanga ari n'abagize uruhare muri Jenoside barangije ibihano cyangwa se mu miryango yabo. Mu kwezi kwa munani twagize izindi ngero eshatu, abacitse ku icumu babiri bishwe mu karere ka Nyaruguru, undi mu karere ka Karongi ndetse na Ruhango. Nk'intwara rumuri rero izo ni ingero zikwiye kutwereka ko nubwo igipimo ari cyiza, ngiye kukibaha mu kanya, haracyari ibisigisigi by'irondabwoko n'ingengabitekerezo ya Jenoside dukwiye kurandura burundu. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango uharanira inyungu z'abarokotse Jenoside Ibuka, Naftali Ahishaki, avuga ko izi mpfu ziterwa ahanini n'uburangare bw'abayobozi bo mu nzego z'ibanze badakemurira ku gihe ibibazo by'ihohoterwa ndetse n'itotezwa bagezwaho n'abarokotse Jenoside. Usanga aba bantu ahantu baba bari batuye, ahantu biciwe hagati mu bantu, rimwe na rimwe n'ibimenyetso bikagaragaza ko batatse, bikanagaragaza yuko hari abaturanyi babyumvise, ku buryo rimwe na rimwe iyo umaze gusesengura ibyo bintu usanga atari n'icyaha cyakozwe n'umuntu umwe, n'abantu babiri cyangwa batatu baba bafashwe bakekwa, ukabona n'icyaha cy'umusozi. N'icyaha cy'umusozi kuko usanga umuntu yatatse hakamenyekana yuko hari n'abantu babyumvise ntibatabare, yewe bakanacecekesha n'umuntu uwo ari we wese utabariza uwo muntu ugirirwa nabi, uwo muntu wambarwa ubuzima. Hatagize igikorwa ngo ibi bikorwa bikumirirwe kure, byakomeza kuba ibyonyi bya gahunda y'ubumwe n'ubudaheranwa. Mu ijambo yagejeje ku bitabiriye ihuriro rya 17 ry'abanyamuryango ba Unity Club Intwara Rumuri, perezida wa Repubulika Paul Kagame yavuze ko ibikorwa nk'ibi bidakwiye kwihanganirwa. Ubu muri mwaka 2024 muri uku kwezi turimo, umuntu akazira icyo ari cyo cyangwa icyo abandi bazize mu myaka yashize, tukicara aha tukabyemera tukabitwara nk'aho ariko bigomba kugenda,
ntabwo ariko bigomba kugenda. Ntabwo ariko bigomba kugenda muri babandi barakwiye kuba bafite icyo bashaka kuba bafite ubushake ndetse bafite uburakari bwo kuvuga ngo ibyatubayeho mu mateka ntibizasubire. Ntabwo bikwiriye. Gukangurira abanyarwanda muri rusange by'umwihariko abayobozi, abanyamategeko, abashakashatsi, sosiyete sivile guhora basuzuma uburyo ibikorwa by'ingengabitekerezo ya jenoside, guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi bigenda bihindura isura mu Rwanda, mu karere duherereyemo no mu mahanga, bagashyiraho ingamba nshya zo guhangana nabyo. Ni icyemezo cya 8/10 byafatiwe mu ihuriro rya 17 ry'abanyamuryango ba Unity Club Intwara Rumuri ryabaye tariki ya 16 ku kwezi, mu rwego rwo gusigasira ibyagezweho ndetse no gukomeza kubaka gahunda u Rwanda twifuza. Kadixte Kabiruka, umujyi wa Kigali. Bamwe mu baturage baravuga ko bashima uburyo inzego zibishinzwe zihutira guhangana n'ibyorezo mu rwego rwo kubirinda abaturage. Ni mu gihe kuri ubu u Rwanda rwishimira ko ruri mu nzira nziza yo guhashya virusi ya Marburg yagaragaye mu gihugu kuva mu kwezi kwa 9 uyu mwaka. Ni inkuru tugezweho na Fiston Felix Habineza. Mu Rwanda hamaze kugaragara tariki ya 27 z'ukwezi kwa 9 nibwo mu Rwanda hatangajwe ko hagaragaye umuntu urwaye Marburg. Dr. Nyeshimana Menelas, umwe mu bakurikiranaga abagaragaweho n'iyi ndwara, avuga ko nubwo iki cyorezo cyari gikomeye ariko inzego z'ubuvuzi zari zimaze igihe kinini ziteguye ibyorezo nk'ibi. Exercise twagiye dukora tuvuga tuti haramutse habonetse umurwayi wa muvurute wa mwevakiwa gute watahura gutabo bahuye nawe wabapimira hehe, tutwekora ari imyitozo gusa. Gushaka abahuye n'uwanduye bagapimwa kandi bakitabwaho, kuvura uko bikwiye mu bwitange bwuzuye bw'ababikora, ni kimwe mu byaranze urugendo rwo guhangana n'indwara. Aha Dr. Menelas arabisobanura yifashishije urugero. Evacuation, kuvana umuntu aho ari mujyana handi, ni ibintu babaraga mu minota. Ati uyu munsi twevacuwe cyangwa se twajyanye kwivurira abarwayi 10 for example, nk'urugero. Byadutwaye amasaha 2. Ugaharanira kufuta amasaha 2 nyagire imwe kwa kubanguka. Buri wese agakora abangutse, agakora anasesinga ko ibyo yakoze bifite ireme cyangwa se biri kwihuta mu rugero rukenewe. Izi mbaraga zashyizwemo nizo zatumye kugeza ubu hashize iminsi 16 nta murwayi mushya wari wagaragara, ndetse n'iminsi 12 umurwayi wa nyuma asezerwe mu bitaro. Ibi abaturage babishimira leta, bakavuga ko ari ikimenyetso cy'uko yita cyane ku gukumira indwara. Umuntu yashima kubwa imbaraga nyinshi iba yashyizemo mu ubwo buryo bw'ubukangurambaga, kubwira abantu bigaca ku maradiyo ahantu hose, ugasanga ni byiza cyane rwose. N'uburyo bagerageza bakabishyiramo imbaraga nyinshi ibintu bitaragera ku rundi rwego, turashima. Kuko hari abaganga yishe iyo ndwara, ariko ntabwo ntikunze kumva ko hari abantu benshi bapfuye. Ibyo nabyo ni byiza kuko leta yacu hari ikiri gukora. Tujya twumva azi ibyorezo bitandukanye, Covid yaraje izana inkingo n'imiti, haje ikindi cyorezo ariko leta ifasha abaturage izana inkingo n'imiti, ubu icyorezo cyaragiye. Ubu ibitaro byavurirwagamo abarwayi Marburg byarafunze, abahuye n'abarwayi barangije iminsi yo gukurikiranwa. Gusa Minisitiri w'Ubuzima Dr. Sabe Nsanzimana aherutse gutangariza ikigo nyafurika cyo kurwanya ibyorezo Africa CDC ko ubu hari gukorwa ubushakashatsi bwimbitse bushingiye ku havuye iki cyorezo mu rwego rwo gukaza ubwirinzi. Of course we remain vigilant to make sure that nibyo koko turi maso kugira ngo tumenye neza ahari kandi hagerwa n'uducurama, by'umwihariko utwo mu bwoko twabonye two mu buvumo haba Kigali no mu nkengero zayo. Turi gukora ubugenzuzi mu buvumo bwose bwo mu gihugu ngo tumenye uducurama turimo, dukoresheje kandi ikoranabuhanga rigezweho. Twizeye ko ibi biri kutwongerera imyiteguro n'ubushobozi muri uru rwego. Expand our preparedness capabilities. Muri rusange indwara ya Marburg yagaragaye ku bantu 66 ihitana 15, abandi bakaba baravuwe barakira. Abakora mu nzego z'ubuzima bakaba bahamya ko kwihutisha kuboneka kw'inkingo n'imiti ari kimwe mu byafashije mu rugendo rwo guhangana n'indwara. Fiston Felix Habineza, i Kigali.
Tukivuga kuri serivisi z'ubuvuzi mu gihe cy'umwaka ikigo IRCAD Africa kimaze gitanga serivisi z'ubushakashatsi n'amasomo mu kubaga umuntu hifashishijwe ikoranabuhanga. Minisiteri y'ubuzima igaragaza ko ibi byatanze umusaruro mu kongerera ubumenyi bamwe mu baganga bo mu Rwanda, bityo bigafasha mu gutanga serivisi zinoze ku bazikeneye. Ni inkuru twateguye na Ntete Olive. Amasomo atangwa muri iki kigo nayo igihe gito hagati y'iminsi 3 n'5 agahabwa abaganga basanzwe batanga serivisi zo kubaga, aho muri uyu mwaka IRCAD Africa imaze ikora hahugwa abaganga 382 baturutse mu bihugu 26 hirya no hino ku isi. By'umwihariko hanaguwe abaforomo kuko nabo bagira uruhare mu gihe cyo kubaga. Dr. Kayondo King, umuyobozi mukuru w'iki kigo, avuga ko kubizi serivisi zishobora gutangwa ku baturutse hirya no hino ku isi ari intambwe nziza mu kuziba icyuho kigaragara muri serivisi z'ubuzima. Nous avons pu faire plus de 15. Twashoboye gutanga amasomo arenga 15 kandi aya ni amasomo mu rwego rwo hejuru. Ku rundi ruhande, nk'ikigo gikora ubushakashatsi, turimo turakora ubushakashatsi ku mishinga mishya. Muri iki cyiciro hari umushinga turi gukoraho udasanzwe, turimo gukorana na bagenzi bacu b'Abafaransa kuri sonde nshya izakoreshwa mu gupima mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ibyo byose byagezweho ntabwo ari iby'igihugu gusa. Inyungu cyangwa se ibyiza byo kuba IRCAD Africa ihari mu Rwanda bigera no ku mugabane wa Afurika wose. Kugeza ubu ibihugu birenga 26 byohereje abaganga ndetse n'abaforomo babo atari ku mugabane wa Afurika gusa, ahubwo no mu bindi bihugu byo ku isi nka Pakistan na Afghanistan bohereje abaforomo mu mahugurwa. Nizera ko IRCAD Africa idafitiye akamaro u Rwanda gusa, ahubwo ifitiye akamaro umugabane wa Afurika muri rusange. Pas seulement au Rwanda mais aussi sur le continent africain. Umwe mu bahawe amasomo muri kigo cya IRCAD giherereye mu Faransa ni inzobere mu kubaga Dr. Karekezi Claire. Ubu ni umwe mu bahagarariye programme muri IRCAD Africa. Avuga ko guhugurwa muri ubu buryo bibafasha kuzamura ubumenyi, bityo bagaha abaturage serivisi zinoze ndetse bakazitanga mu buryo bwihuse. Biteye imbere kugira labo nk'izi ngizi ziteye imbere cyane, ifite iyi kapasite yo kuba yaha aba baganga bimenyereza kubaga umwanya wo kumanza kwitegura mbere yo kugera kubaga umuntu nyawe muri rusange. Nkanjye bwanjye nubwo nize nkarangiza, ariko hari ibintu nkimenyereza nkabanza nkajya muri labo nkamenyera gukora nk'izo nzira runaka kugira ngo ntazajya kubyigira ku muntu mubaga ariko nkaba nariteguye. So bibafasha rero kuba baba biteguye mbere yo gutangira kubaga, kandi bafite wenda n'izo confidence kuko aba ari ikintu uba warakoze kandi kigereye cyane cya kintu uzakora ku muntu muzima. So bitanga safety ku murwayi kandi bigatanga n'ubumenyi buhambaye bwegereye ubumenyi nyabwo. U Rwanda rufite intego yo kuba igicumbi cy'ubuvuzi, aho Abanyarwanda ndetse n'abandi Banyafurika byaborohera kubona serivisi z'ubuvuzi batarinze kujya hanze y'umugabane. Ishyirwaho ry'iki kigo ni imwe mu ntambwe zidasanzwe mu kwesa uyu muhigo. Umuyobozi muri Minisiteri y'Ubuzima ushinzwe imiyoborere ya serivisi z'ubuvuzi n'iz'ubuzima rusange, Dr. Rukundo Athanase, avuga ko intego ari uko byibura buri muganga ubaga yahugurwa muri iki kigo mu rwego rwo kongera umubare w'abashobora gutanga izi serivisi. Mu byo rero twifuza ni uko buri wese agomba kubona izi serivisi kandi zigatangwa n'abantu babifitiye ubumenyi. No mu kintu kinini cyane none twifuza ni ukugabanya umubare w'abantu bashobora gukenera serivisi zo kubagwa, ukazasanga biri gufata igihe kugira ngo bazibone. Intumbero rero ni uko dukomeza guhugura abo baganga, tukigisha abandi bose, haba mu Rwanda haba kuri rwa Afurika, tukabasha gutanga izo serivisi zo ku rwego rwo hejuru, bikatuma n'abandi baturuka mu bihugu dutandukanye cyangwa no ku rwego rwa Afurika yewe no hanze ya Afurika baza gushaka izo serivisi. Imibare y'ikigo Lancet Global Health igaragaza ko ku isi abantu 5 billion batagerwaho na serivisi zo kubagwa. Buri mwaka kandi hapfa abasaga 10 million kubera kutabona izi serivisi. Imibare kandi igaragaza ko kuziba iki cyuho hakenewe abaganga bazobereye mu kubaga bagera kuri 1,170,000. Ntete Olive, Televiziyo y'u Rwanda, i Kigali. Ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC cyagaragaje ko abarwayi b'indwara ya malaria bikubye inshuro 2 mu kwezi kwa 9 uyu mwaka ugereranyije n'ukwezi nk'uku nguku mu mwaka ushize, kuko abarwayi ba malaria bavuye ku 43,000 kuri ubu bakaba babarirwa mu 86,000. Ni inkuru tugezwaho na Jean Paul Turatsinze. Abimyu myinshi cyane.
ubwiyongere bw'indwara ya malaria bugaragara cyane cyane mu karere ka Gisagara, Bugesera ndetse n'uturere tw'umujyi wa Kigali turimo Kicukiro na Gasabo. Bamwe mu baturage bari kwivuza malaria basanga hari impamvu ituma habaho ubwiyongere bukabije bwa malaria n'ingaruka iri kubagiraho. Cyakajije umurego kubera menya icyorezo ngo bazatera umuti mu mazu, bazatera n'umuti mu mazu. Nararagamo zaracitse nk'ahanga haba harimo imyenge, najya kubona nkabona umubu urinjiye n'abana uko baryamye nabo umubu ukinjira, tugahora turwaye malaria buri gihe. Malaria iraryana iyo uyirwaye, umubiri wose ugacika intege, ntugire icyo wimarira. Nyine abanyabuzima bacu rwanyeho kuba bakomeje kujya baduha imiti ibinanirane bakabohereza hano kuri centre de sante. Igihangayikishije ni uko hari ingamba zafashwe zirimo gushishikariza abaturage kuryama mu nzitiramubu ziteye umuti ndetse bagatererwa umuti mu nzu, ariko imibu ikanga ikiyongera. Abajyanama b'ubuzima bari mu bari kugira uruhare mu gufasha abaturage kwirinda malaria no kuyivuza ku bayirwaye. Turi kurushaho gukora ubukangurambaga mu buryo bwimbitse tugenda urugo ku rundi, kugira ngo buri muntu wese agire uruhare mu kwirinda malaria anagera ku kigero cyo kuyirandura burundu. Umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya malaria mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, Dr. Mabre Mbituyumuremyi, agaragaza ko hari impamvu ziri gutuma malaria yiyongera cyane kandi hari ingamba zafashwe mu kuyirwanya. Malaria ni indwara navuga ko igenda ihinduka bitewe n'ibihe bitandukanye, cyane cyane ko iterwa n'agakoko kagenda kihinduranya bitewe n'igihe kaba kamaze gahora n'imiti, ariko n'imibu ikwirakwiza ku gakoko nayo ifite uburyo igenda yihinduranya bitewe n'ingamba bashyizeho, ikaba yakora ibishoboka byose kugira ngo yiyoberanye ibashe kudahangarwa n'aya miti. Ni uburyo bumwe ariko hazaho ibyo nakwita kudohoka ku ngamba. Rimwe na rimwe akenshi abantu bamaze igihe batarwara malaria dukunze kubona ko hari igihe badohoka, ufite inzitiramubu atacyongeye kuyiryamamo cyangwa se wari guterwa umuti, rimwe na rimwe ntabakemera guterwa umuti. Ibyo tubona ko byagiye biza mu byatumye malaria yiyongera muri iyi minsi. Ubwo rero ingamba zagiye zishyirwaho zimaze imyaka myinshi zikora neza, ariko zikora imbere mu nzu, bituma rero imibu nanone igenda ihindura imiterere yayo, ubu tubona ko itangiye kugenda irumanira hanze. Uyu muyobozi Dr. Mabre Mbituyumuremyi avuga ko hari iby'inzego z'ubuzima zashyizemo imbaraga mu rwego rwo kugabanya ubwiyongere bwa malaria. Twakomeje gutera imiti muri twa turere 12 tuzahaye cyane kurusha utundi. Ubu ngubu iburasirazuba hamaze guterwa umuti, hasigaye turere dukeya Gatsibo Nyirango niyo itaraterwa, na Gatsibo izaterwa mu kwezi kwa kabiri. Amajyepfo twamaze kuyatera nayo mu turere tugendereye guterwa umuti. Ubu turi no gutumiza inzitiramubu bizatangwa mu mwaka utaha kugira ngo turebe ko ingamba zakomeza gutanga uko bikwiriye. Ariko ikindi kihariye turi gukorana n'inzego zitandukanye kugira ngo turebe bya byiciro byihariye icyakorwa. Tugakora Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, tugakora na Minaloc kugira ngo turebe koko bya byiciro aho biri twabasha kubageraho, tukakangurira kwirinda kugira ngo ingamba zari zikoreshwe neza. RBC igaragaza ko mu ngengo y'imari y'umwaka w'2016-2017 ni wo mwaka wagaragayemo abarwayi benshi ba malaria, kuko bari hejuru ya 5 million mu gihugu. Abari barwaye malaria gikatu bari 18,000, ikaba yarahitanye abaturage 600. Kubera ingamba zagiye zifatwa byatumye mu ngengo y'imari y'umwaka w'2023-2024 abarwaraga malaria baragabanutse bagera ku 600,000, bingana n'igabanuka rya 90%. Abarwayi ba malaria gikatu nabo baragabanutse bagera ku 2,000. Abishwe na malaria ni 67, ni ukuvuga igabanuka rya 92%. Cyakora muri iki gihe hagaragara ubwiyongere bukabije bwa malaria, kuko ugereranyije n'ukwezi kwa 9 k'umwaka ushize w'2023 n'ukwa 9 k'umwaka w'2024, abarwayi bikubye kabiri bava ku 43,000 bagera ku 45,000. Akarere ka Gisagara niko kagize abarwayi benshi cyane bagera ku 30,000. Hakurikiraho Bugesera yagize abarwayi 900,000 ndetse na Gasabo na Kicukiro. Mu mezi 9 ya mbere y'umwaka w'2024 abarwayi ba malaria bose bamaze kuba 520,000 mu gihugu hose. Jean Paul Turatsinze mu mujyi wa Kigali. Kuri iki cyumweru ishyaka PL ryahaye amahugurwa abagize komite nyobozi y'iri shyaka mu turere tugize Intara y'Amajyepfo, mu rwego rwo kubongerera ubushobozi mu bijyanye no kwizigamira, gucunga umutungo no guhanga imirimo ibyara inyungu, mu rwego rwo kwiteza imbere no guteza imbere igihugu
muri rusange perezida w'ishyaka PL Honorable Mukabarisa Donatille yabwiye abitabiriye aya mahugurwa ko hakenewe uruhare rwa buri wese mu guteza imbere igihugu no kwihutisha gahunda ya leta y'iterambere NST2 abakangurira kurushaho guhanga imirimo ibyara inyungu no kubihuguramo abo bayobora abahuguye bakaba bashima iyi gahunda y'ishyaka PL yo gukomeza guteza imbere politike na gahunda z'iterambere zigamije gushyigikira ibikorwa byunguka gushishikariza abaturarwanda cyane cyane urubyiruko guhanga imirimo no kumenyekanisha ibikorwa byabo ndetse no gukorana n'ibigo by'imari ishyaka PL rikaba rikomeje gahunda yo guhugura abayoboke baryo mu turere twose kuri gahunda zitandukanye zirimo imiyoborere myiza ubukungu gahunda zigamije imibereho myiza y'abanyarwanda mu rwego rwo kubafasha kurushaho kwiteza imbere komeze n'aya makuru twerekeze mu karere ka Nyamasheke aho bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi basanga kurangiza ibihano bakatiwe n'inkiko bitaba bihagije mu gihe wakoze icyaha ataregero yagikoreye ngo amusabe imbabazi kuko mu mitima ya bombi hari ubwo haba hakirimo inkomanga bityo bikaba bisubiza inyuma gahunda y'ubumwe n'ubudaheranwa bindi kuri inkuru turabyezwaho na Pascal Nshimiyimana Claudine Nyirahabimana na Suzana Nyirangira ababyeyi ni bamwe mu bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mu gihe mu 1994 mu karere ka Nyamasheke bavuga ko nyuma yo kurangiza ibihano bari barakatiwe n'inkiko bagumanye imitima ihagaze kuko bari batarabohoka kuba bahemukiye ntabwo bihagije kuko umutima wawe ugifite inkomanga nyinshi kuri wowe ufite ni pfunwe ufite n'ikimwaro kandi ufite n'ikibazo ku mutima ko wikeka ko umuntu wese akubonaka kubonamo undi muntu narakomanzwe najyaga kurya ibiryo nubwo byaba byose bite ariko ngatekereza wa mukecuru nkamutekereza ngatekereza ukuntu najyaga n'ibiryo akangaburira kandi inzoga rwose tugasabana ubunyobwa akabemba babifashijwemo na komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya diyoseze gatolika ya Cyangugu abantu 10 bagize uruhare muri genocide nabo bakoreye ibyaha batangiye inyigisho z'umwe n'ubwiyunge aba bahamwe n'icyaha cya genocide bakabihanirwa uyu munsi basabiye imbabazi mu ruhame ariko mbere yuko ngira icyo mvuga reka mbanze mpfukame saba Imana imbabazi namwe mwese muteraniye aha ubwo yahaga umugisha iki gikorwa umwepiskopi wa diyoseze gatolika ya Cyangugu Musenyeri Edward Sinayobye yavuze ko icyago gitanya abantu cyose gitsindirwa mu mutima wicuze iyo umutima wahindutse ukazamo urumuri rw'urukundo ukazamo urumuri rwo kubabarirana rwo gusaba imbabazi umuvandimwe urumva hatari urwango haba urukundo cyo gihe rero ikintu gitanya abantu cyose kirimo binumvikana genocide cyago gikomeye biba byatsinzwe izi nyigisho zo gusaba no gutanga imbabazi zatanzwe mu gihe cy'amezi atandatu ndetse zahinduye byinshi mu mibanire y'ibi byiciro byombi ubundi byishishanyaga kumva tubohotse ku mutima kubera inyigisho twahawe umuntu umva ijambo ry'Imana twumva nyine tubohotse turavugana baraza badusura baratwegera ndetse natwe turabohoka turabasanga tujya mu ngo zabo turaganira ndetse icyo dufite tugasangira ubu turavugana tugasangira tugahuza urugwiro bakasura nanjye nkabasura nkabasanga mu rugo nabo bakaza mu rugo tugashyikirana nta kibazo kigihari ubu nk'ubu turi kubaka ubunyarwanda umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirira ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu Kankusi ya Tanazi yasabye abanyuze muri iyi nzira kubera itabaza abandi bakifitemo imitekerereze y'urwango twifuza ko imbabazi basabye uyu munsi zibura muri koko aho batuye aho bakorera kugira ngo zimurikire n'abandi bataratera intambwe yo gusaba imbabazi ariko no kugira ngo n'abazi bahaye batazabyicuza ko bigeze kubaha imbabazi gahunda yo guhuza abagize uruhare n'abarokotse genocide yakorewe abatutsi muri diyoseze gatolika ya Cyangugu yatangiye muri 2007 kuri uyu imaze kunyurwamo n'abagera ku 1900 bari mu matsinda 69 ubushakashatsi ku bumwe n'ubudaheranwa mu Rwanda bugaragaza ko umwaka w'2020 bwari ku kigero cya 94.6%. Pasco Shimimana mu karere ka Nyamasheke.
Twongeye kubaha ikaze mu makuru ya televiziyo y'u Rwanda. Tugeze mwanya w'amakuru y'imikino, ndi kumwe na Olivier Uwimana. Olivier, wiriwe neza? Muri siporo haravugwa iki? Muri siporo haravugwa byinshi bitandukanye, ariko reka mbere ku ikipe y'igihugu Amavubi iherere mu gihugu cya Nigeria, aho bagomba gukina umukino wa nyuma mu itsinda rya kane ryo gushaka itike igikombe cya Afrika kizaba umwaka utaha mu gihugu cya Maroko. U Rwanda navuga ko rugifite amahirwe nubwo yayoyotse nyuma yo gutsindwa n'ikipe y'igihugu ya Libya igitego kimwe ku busa kuri uyu wa kane. Gusa imyitozo bayikoze uyu munsi, ndetse ambasaderi w'u Rwanda muri Nigeria Christophe Bazivamo akaba yitabiriye imyitozo, ndetse abasore bose biteguye kwitwara neza. Umutoza mu kiganiro n'itangazamakuru yavuze ko bitwaye nabi mu mukino uheruka, ariko bitaza gutuma badashyira imbaraga cyane kuri uyu mukino, kuko amahirwe agishoboka gusa ngo bagategereza ibizava mu mukino wa Libya ndetse na Benin. Bo barasabwa gutsinda Nigeria mu gihe Benin yatsindwa na Libya, ndetse u Rwanda rwahita rubona itike y'igikombe cya Afrika nyuma y'imyaka 20. U Rwanda rufite amanota 5 ku mwanya wa gatatu, mu gihe Benin ifite amanota 7 ku mwanya wa kabiri. Nigeria iri ku mwanya wa mbere ifite amanota 11 yamaze kubona itike. Libya ifite amanota 4 muri iri tsinda, bivuze ko u Rwanda amahirwe rusigaranye nuko rwatsinda Nigeria ndetse Libya nayo ikaba yatsinda Benin. U Rwanda rwahita rubona itike, ariko mu gihe Benin yo yanganya gusa yahita ibona itike kuko yitwaye neza, nubwo u Rwanda rwaba rwatsinze kuko rwatsinzwe na Benin ibitego 3 ku busa mu mukino ubanza, rutsinda Benin 2-1 mu mukino wo kwishyura. Ubwo amahirwe bahita bareba rero uko iyi mikino yabahuje, yahita bituma rero Benin yikarifiye mu gikombe cya Afrika niramuka byibuze inganyije, ndetse n'u Rwanda rukaba rwatsinze. Reka turebe ko bazitwara neza. Ni umukino utegerejwe ku munsi w'ejo ku isaha y'isaa 12, ndetse imikino yombi izabera rimwe, yaba u Rwanda na Nigeria ndetse Libya na Benin, tukamenya niba u Rwanda ruzikarifiya amahirwe masa kuri aba basore. Reka kandi mubwire ko muri Lyon Sport nabo ku munsi w'ejo bakoze amatora ndetse na asambleye kugira ngo berekane abayobozi bashya, aho nka komite yatowe y'urwego rw'ikirenga cyangwa se supreme organ yabaye iyobowe na Paul Muvunyi, ndetse vice president ni Dr. Emile Rwagacondo, ndetse umunyamabanga yabaye Murenzi Abdallah wigeze kuba nawe president. Aba bose bakaba rero ari abayibaye. Abajyanama bo ni benshi, harimo Paul Ramyambuga, Theogene Namaka, Jean Fidel Uwayezu, Ngarambe Charire, ndetse Sadate Munyakazi na Valensi Munyabagisha. Gusa Lyon Sport umuryango wayo cyangwa se executive committee rero association izayoborwa na Tade Twagirayezu vice president wa mbere, watowe ni Prosper Muhirwa, mu gihe vice president wa kabiri ari Aimable Roger Ngoga, ndetse umubitsi yabaye Patrick Rukundo, umujyanama ba Chance Gacinya Deni. Akaba rero ari iyo komite yatowe, gusa hanatowe komite nyemuramaka, hatorwa komite ngenzuzi, bakaba bategereje kongeramo rero CEO cyangwa se uzaba ashinzwe ibikorwa by'ikipe umunsi ku munsi. Ndetse Lyon Sport ikaba bahise banavuga ko miliyoni 400 zirenga z'umwenda basigiwe n'uheruka kuyobora ikipe ya Lyon Sport Uwayezu Jean Fidel, ndetse bagiye gushaka uburyo iyi kipe yayishyura, ndetse bakanashaka uburyo yacuruzwamo. Reka twumve ibyo aba bayobozi batangaje, yaba Paul Muvunyi ndetse na Tade wayobowe watorewe kuyobora ikipe ya bambwiye ko itaboneka interview, ariko reka tunakubitire kuri Ferwafa aho yatangije rero irushanwa ry'abatari imyaka 17 uyu munsi. Ni irushanwa ryatangirijwe kuri Kigali Pele Stadium, ndetse ritangizwa n'umuyobozi wa Ferwafa akaba ari Munyantwari Alphonse. Ni irushanwa rero ryatangiye abakobwa nibo bakinnye imbere ya APR mu bakobwa itsinda Police ibitego 2-1, ariko inkuru ikomeje kuvugisha benshi nuyuko APR mu batari imyaka 17 muri shampiyona yatsinze Lyon Sport ibitego 9-1. Ni shampiyona izakomeza, ubwo tukazanareba uko amakipe azagenda yitwara mu minsi iri imbere. Gusa n'undi mukino wabereye Huye, Mukura yaje gutsindwa na Gorilla ibitego 3-2, akaba rero ari shampiyona nayo ije kugira ngo yunganire iterambere ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda, cyane cyane uhereye mu bakiri bato. Yandi makuru, abatuye mu midugudu imwe n'imwe yo mu kagari ka Mpinga mu murenge wa Gikunda Mvura ni mu karere ka Rusizi baravuga ko batunguwe no kubona amapoto y'amashanyarazi bari bazaniwe ngo nabo babashe kubona umuriro w'amashanyarazi.
nk'abo mu tundi tugari ngo yarongeye agatwarwa ndetse n'imyobo yari yacukuwe igasibwa mu gihe bakomeje kuzitirwa no kutagira umuriro w'amashanyarazi. Si iki kibazo giteye gite, turabibwirwa na Pascal Nshimiyimana. Imidugudu ya Mugerero na Kagari muri Mpinga niyo yari yasigaye itegerejwe umuriro w'amashanyarazi kuva watangira gukwirakwizwa igikunda mvura muri 2018. Bari bagerageje kurahuza urusinga ruto ariko umuriro ukabagira hari bake kandi nawe udahagije. Urabona nk'abadafite umuriro nko gucaginga telefone bisaba kujya kuba wufite. Ubu ngubu tuba twarateye imbere natwe. Ubu ngubu ntabwo umuntu ashobora kuba yazana nk'imashini ihura kubera ko uwo muriro dufite ntabwo ufite ingufu nk'uwo bagiye batanga. Bisaba ko tujya kure yuruguzanya bihanga kuri centre gusesha. Ni ibintu bitugoye cyane, nk'ubu ngubu dushobora kwibonera ikigori kugira ngo tuziseshe bikaba ikibazo cyane gikomeye. Nimugoroba umuntu ashobora kwiba muri kumwe, icyo ni icya mbere. Ashobora kwiba muri kumwe, ashobora kuza nimugoroba mu kiraro kubera ko nta tara rihari ntaki, wowe uri hano kunuze akakwibira hariya. Mu minsi mike ishize hari hagejejwe amapoto y'amashanyarazi ndetse yanacukurwa imyobo yo kuyashyiramo. Gusa ngo batunguwe no kuba aya mapoto yaratwawe ndetse n'iyi myobo birasibwa mu gihe bari bizeye ko bagiye kubona umuriro w'amashanyarazi. Dutungurwa n'uko ku itariki 9 n'icumi baje kuyapakira ndetse no gufunga ibyo byobo. Ubu ngubu rero tukibaza twebwe abaturage ba Mugerero, twe ntituri Abanyarwanda. Twa twizeye ko ugiye kubona kako twabonaga bifite ingufu. Tavuga ati natwe umusaza aratwibutse. Mutuvuganire nyine natwe tubone uwo muriro, natwe tuze turira habona, twinjirira habona, natwe tubone imashini zaza zisekura ubugari turya. Umuyobozi wa Rega ishami rya Rusizi Nzayinamba Utuyizere Jacques avuga ko hari habayeho kwibeshya kwanyuzwa umuyoboro mugari, gusa bataragerwaho n'amashanyarazi ngo bahumure biri bugufi. So rero nge nabahumuriza nkababwira ngo ni bihangane, hari icyizere, natwe turakomeza kutukubishyiramo imbaraga ku buryo iyi avantage yo kuba haje umuriro abatawufite bose muri uwo mudugudu nabo tuzareba uburyo twawubagezaho. Ariko nanone ntabwo tugomba kubikora mu buryo bwo kwica scope, initial scope isanzwe ihari, hagomba gukurikiza scope ariko abaturage tukabasha kubagezaho amashanyarazi bose. Nta muntu n'umwe uzasigara adafite amashanyarazi. Gukwirakwiza amashanyarazi mu karere ka Rusizi bigeze ku kigereranyo cya 78%, hagendeye ku bawufatiye ku muyoboro mugari ndetse no kubafite akomoka ku mirasire y'izuba. Pascal Nshimiyimana mu karere ka Rusizi. Tugeze ku musozo w'amakuru twari twabateguriye mu izina ry'abagize uruhare mu kuyategura no kuyabagezaho. Turabashimiye cyane mwese kwa mwakurikiye. Mukomeze kugira ibihe byiza, munongerwa na gahunda zitandukanye televiziyo y'u Rwanda yabateguriye.